Iminwa myiza. Nuko urakoze. None se iyo minwa yawe nta muhungu wari wayataka? Reka, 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 twe turitonda. Ni Nta cyane. muhungu wari wayinyunguta iminwa yawe? Reka, reka. Ise ni bombo. Yes, ibihe byiza ku bakurikirana ibiganiro by'Ubumwe Media. Icyo twababwira, turabakunda cyane tukuye ku mutima. Murambabwira yuko uko bwije n'uko bukeye nzagerageza kubahereza abakobwa bakizamuka n'abahungu bakizamuka, kuko baba bafite ibintu byinshi cyane mwakwigiraho, yewe bagenda bababwira. Icyo twababwira, turabakunda cyane tubikuye ku mutima. Share, comment na subscribe, ibyo byose biba bikenewe. Uno munsi rero nongeye ndashakisha, ndongera ingwa ku mukobwa. Umukobwa ndamwibwira ati: "Ndashaka yuko uza ukaganiriza abakurikirana ibiganiro by'Ubumwe Media." Mpamvu namuzanye, ejo bundi nari ndimo ndazamura ingwa ku mukobwa witwa Dorcas, uriya uririmbana na Vestine, ariko maze kugwa kuri Dorcas ndongera nzamukaho gatoya ingwa kuri Vestine. Ariko ikintu cyantangaje muri ibyo byose ni Vestine. Umukobwa yarifashe aragenda arahinduka. Ariko mbere na mbere ndakwakiriye kumwe Media, tangira wibwira abantu badukurikiye. Murakoze. Amazina yanjye banyita Uwase Denise, ariko abenshi banzi nka Dexy, nkaba ndi umumodel. Ndumva ari ibyo nabibwiraho. None se Deri, urabizi kuri mwiza? Ntabwo nari mbizi, ariko urakoze. Mpamvu mbikubwiye, ubwiza njyewe nkigutega kuri kamera, njye nirebe muri kamera mbona uri mwiza pe. N'ubu ndimo ndabona uri mwiza. Urakoze. Ikubwira impamvu se, ikintu cya mbere ufite amaso meza, amazuru meza, iminwa myiza. Nuko urakoze. None se iyo minwa yawe nta muhungu wari wayataka? Reka, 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 twe turitonda. Ni Nta cyane. muhungu wari wayinyunguta iminwa yawe? Reka, reka. Ise ni bombo. Reka, reka. Ntabwo ari bombo? Oya se, impamvu bikubajije, ejo bundi nari nibereye muri karitsiye, none ukwinjira muri ibyo gori nuko mpasanga umuhungu n'umukobwa. Umuhungu yari yafashe iminwa yiwe yayijunguze, iki n'iki, arimo arayinyunguta. Ibyanezeza navuga ati: "Se ni bombo arimo aranyunguta cyangwa ni ikindi kintu arimo aranyunguta?" Singiye imbere mbona yamufashe iminwa yiwe. Abo bantu babavugaho iki? Oya, abo ngabo akenshi usanga ni muri iyi minsi nyine. None se Abantu bose niko babaye nyine. Akabazo k'amatsiko: Aha. iyo arimo aramurya iminwa yumvamo iki? Se ngenda bizi? Kuri kwimwe twagira ngo ni njye wari ubonye ahubwo. Njye nagize go yarimo aramunyunguta iminwa, hari isuka aba arimo aramuvanamo. Reka, ntabyo nzi. Ntabyo. Ariko umenya binagiye biriya bintu. Simbizi. Ntabwo ubizi? Ntabyo nzi. Ese bakobwa b'iki gihe, ko nagize ngo nawe uri tayari, iki n'iki? Ah, sha wapi. Cyangwa reka mbigeregereze kuri kamera, tuyumve ukuntu biba bimeze. Reka, reka. Kandi njye ibyo bintu natajya mbikora. Nyine twari tugiye kubigerageza kuri kamera, twumve ikintu baba barimo barumva. Sha wapi pe. Aha mva nakuzanye, abakobwa b'iki gihe mwamaze guhinduka. Gute? Ushobora kuba utarimo ariko cyangwa unarimo. Impamvu aba bakobwa witwa Dorcas na Vestine murimo murabona, aba bakunzi bacu b'Ubumwe Media barimo barabona ifoto. Aba bakobwa ngira ngo bazamutse ejo bundi muri 2018, bo bazamutse subize. Muri za bibiri ahubwo na 19. 2019 baturutse i Musanze. Harimo urinda habe urimo urabafasha. Abakobwa baje ari naturelle, ari abantu basenga pe, ari abantu bakunda Imana, ariko imyaka imaze nk'imyaka 4, ariko abakobwa bamaze guhinduka. Gute se? Impamvu, abakobwa basigaye bajya kuri social media bakipostinga basizeho bya bisatsi bya menshi. Abarokore ibyo ntabwo bajya babikunda. Kubera iki se? Sinzi impamvu badakunda ngo imisatsi ya menshi cyangwa ibintu bimanuye bigeze ku kibuno. Ariko Vestine, ejo bundi nabonye umukobwa yaratayeho imisatsi igeze ku kibuno, ngo ndetse n'imico yiwe ngo yagiye ihinduka. Abakobwa mwabaye iki? Dusangize. Oya, ntacyo twabaye, ahubwo nyine niko umuntu aba ashaka kumera. Imisatsi isa niyo izajya mu rusengero ngo isenge, niyo izajya kuri mikoro ngo iririmbe? Wapi. Kandi ngo imisatsi iri mu bintu bituma abahungu bacumura. Gusa reka usure umuhungu. Ndi umuhungu pe. Nkuremo ingofero ucumure ngo kuko mfite umusatsi? Oya. Eh. Ikibazo twebwe dufite. Umukobwa yateyeho ibisatsi bigeze ku kibuno. Nicyo kintu bahise bibaza: se ko uyu mukobwa twari tuzi yuko bino bintu batabikora kuko ari abarokore, byagenze ute? Yego ko. Byagenze ute? Amafaranga yarabonetse. Na ibyo byose wajya kubikora nta mafaranga ufite. Amafaranga yarabonetse. None se nta nubwo ari ibyo byonyine gusa, abakobwa b'iki gihe bafite imyitwarire mibi. Ejo bundi nari nibereye kuri moto, nuko mbona umukobwa wambaye ikariso gusa. Umukobwa yari yasinze, ari kugenda Aho ngaho agurira. urakabije. Ikariso. Namubonye hano mu mujyi wa Kigali, ikariso gusa. Erega buri muntu N'isutiye. Oya, buri muntu aba afite uko atwara ubuzima bwe. Ubu nawe nyine abashaka kubutwara, afite impamvu abyambara. None se uko si ukwangiza urubyiruko rw'iki gihe? Oya. None se ibi bintu urimo urakora, nuhura n'umwana w'imyaka 5 akabona wambaye ikariso mu muhanda n'isutiya gusa, ubwo icyo gihe ntabwo uba umwanduje uwo muco? Nyine oya, ambonye rimwe nta kintu byaba bimaze, kereka buri gihe ahora mbona tubana. Oya, se urubyiruko rw'iki gihe rurafata. Nshobora kukubona rimwe gusa, nakubona rimwe ibyo bintu bigahita binzamo. Ni iki cyabateye? Oya, ntacyo, ahubwo nyine ni iminsi ihinduka. Uko iminsi ihinduka tugenda duhindukana nayo. Nyine noneho cyane cyane muri iyi Kigali. None se iyo minsi ko ari abihindukiraho, ariko ntibagaragaze iyo myitwarire imeze gutya? Nyine ubwo biterwa n'umuntu uwo ari we. Ubwo njyewe nshobora kumpindukana nyine bikagaragara biri physical, ariko hari n'uwo ushobora nyine bikamuhindukana ukabona n'ikintu gihindutse, ariko wowe mu mutima we aba azi ukuri yuko ibyo nyine bimeze. Ariko ngo abakobwa b'iki gihe ngo ntabwo mugisenga. Gute se? Turasenga. So uyu munsi njye navuye gusenga cyane. Wagiye gusenga? Nagiye gusenga. Ko bijya kugaragaraho? Yego, ubu ushingiye ku iki? Izi mpamvu usa n'umuntu w'umunyabyaha. Yego, icyo ni kimwe rero cy'Abanyarwanda. Mubona umuntu mukamubonamo nyine icyo mushaka kumubonamo, apana wenyine uko ari. Nicyo kibazo dufite. Oya se, ubu ngubu turangiye ikiganiro nkagukurikira, sinasanga urimo ba bakobwa bahita bajya kwihengeka. Reka, ahubwo se twagiye ukanamerekeza ukareba ko njyewe mva aha njya mu rugo. Oya se. Niko biba bimeze. Abakobwa b'iki gihe nabonye badakunda mu rugo, bahanga kubi. Oya. Muhangira iki? Njye ntago mpanga. Ndahakunda. Ariko nyine hari igihe kigera ukavuga ati se, ukabona nyine n'ubundi iwanyu nta kintu uri kuhamara. Nimba imirimo yose bayisoje, ukavuga ati kambe ntarasa, ukatarasa, ugahura n'inshuti. Nyine ubuzima bukaba ari ubu ngubu. None se ku myaka yawe 20, ni urugero nyine, ufite imyaka 20, ugahura n'umupapa w'imyaka 65, akakubwira ati ndashaka kugushyira mu rugo, wabyemera? Ashaka kunjya, agashaka ko tubana njye nawe? Wabyemera? Byaterwa nanone. Byaterwa gute se? Kutibya ngo byaterwa. Byaterwa n'ubuzima nshobora kuba mbayemo, n'ukuntu umuntu yaba ameze. Ese ni urukundo? Ese nyine ni bimwe byo muri iyi minsi byaje ngo ba sugar daddy? Nyine nkabanza menya icyo nshakaho nyine. Ariko bakavuga ngo ati ngo abapapa b'imyaka 65 ngo ntabwo baba bazi gutera akabariro. Yego. Ngo baba bazi gupfubiriza ngo urubyiruko. Ntabwo mbizi ibyo byo, kuko sinjya mbijyamo, kuko nta n'umwanya nabona wo kujya muri ibyo bintu nyine ngewe. Hari umukobwa ndimo ndaganira nawe ejo bundi, arambwira ati ngo abapapa b'ibikara ngo batanga show ya danger, ariko ngo abapapa b'inzobe ngo iyo bageze mu buriri ngo biranga pe. Araje ahita ambwira ati ngo nawe mfite umukobwa, umusore dukundana w'inzobe, tugiye gukora nyine mu buriri, arangije arampfubiriza, ngo navanyemo indwara y'umugongo. Ibyo bintu nibyo cyangwa yaratubeshye? Ntabwo njye ibyo narego mbizi. Oye nyine. Ashobora kuba afite ubu, nimba yarahuye n'abantu benshi, ashobora kuba afite uburyo yabivuzemo nyine nuko anabibona. Njyewe yarabimbwiye, yambwiye ngo ese ibyo bintu urabizi?" Nanjye navuga ati sinzi pe. Ngo umupapa ngo w'igikara cyangwa abasore b'igikara ngo batanga show ya danger mu buriri, bakarangiza ngo bagakora ngo n'iminota 15, ariko abasore b'inzobe ngo n'iminota 2 ngo ntabwo bajya bayikora. Reka nkubaze rero akabazo k'amatsiko. Si uri igikara? Ndi Mbese ibyo igikara. bintu byibonaho? Ubyibonaho. Kubera nabikora ko wasanga aribyo nahise mbikeka. Nanjye rero sindabikora, simbizi rero. Kabisa. Ubwo bagakwiye kumbwira nyine nimba koko ibyo bavuga kuri mwe bibika ariko kuri. Oya, njyewe ntabwo nari nabikora. Nimba narabikoze nahita nkubwira. Nanjye rero simbizi kabisa. None se niki wagira niyo nama wagira abakobwa bamaze guhinduka, basigaye bagaragaza imyitwarire mibi? Ariko uzi njyewe ikintu kimbabaza ni kimwe: uzi gukuru w'umukobwa umwe mu muryango, urumva mu bwana bwawe waritondaga, usenga, ariko ku myaka yawe 20 cyangwa 18 ugatangira guhura na bwa busore, bugatangira gukoroga, bukakubeshya gutya gutya, bukakumena mu nzoga, ugahinduka. Njye nicyo kintu kimbabaza, kubura umukobwa umwe mu rugo ariko ukagira indi myitwarire mibi. Abo bantu niyo nama wabagira? Niyo nama wabagira? Oya, guhinduka ko umuntu arahinduka, ntabwo uko wavutse siko wapfa. Ariko nanone uba ugomba kuvuga ati: "Ko mpindutse, mpindukanye iki? Biramfasha iki, cyangwa se birafasha inshuti zanjye, cyangwa se muri sosiyete nyine rusange?" Niyo Ariko nama. kuvuga ngo kuba uri umukobwa umwe iwanyu ngo ugahinduka, ndumva ngewe ibyo ntabwo bisobanutse. Uhinduka nyine bite, ariko akenshi ujya ubona ko bituruka ku babyeyi kugira ngo umwana ajye guhinduka. Ariko ni nabyo. Bituruka ku babyeyi, cyane cyane b'abagore. Kugira ngo umwana ajye guhinduka. Gusa ngewe ko ndi umwe nyine mu rugo, ninjye mukobwa njyenyine, sindahinduka. Ariko nyine nanone uko navutse nanone siko najya gupfa. Nzahinduka bitewe abo twirwana nyine mu buzima bwa buri munsi, ngenda mpinduka gake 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 gake, ariko sintekereza ko najya guhinduka kuri rwa rwego buri muntu wese abona akavuga ati: "Warahindutse." Wenda ari neza navuga ati: "Ni byiza," ariko nabi wapi. Niyo nama ubagiriye? Bamenye nyine, bamenye ahantu baba bagomba guhindukira n'aho batagomba guhindukira. Aho babariza. Urakoze cyane. Urakoze pe, Imana ikumere umugisha. Iki nagukundiye kindi, uvuga makeya pe, wicisha bugufi. Ibyo nabizi. Ntabwo nari mbizi. Kuraje, ukomereza. Yes, narababwiye ati nzajya ngerageza kubaha ibintu bishimishije cyane. Niba bitanashimishije, ujye muri comment utubwire kugira ngo ubutaha tuzabashe guhindura, yewe gukosora ibyo twagiye twica. Icyo twababwira, turabakunda cyane. Share, comment na subscribe. Ciao ciao.